Ndizera ko umeze neza cyane wowe ufashe umwanya wawe kugira ngo ukurikire Today 250. Nimba kandi utanameze neza wihangane, ubuzima ni umuhanda urimo amakorosi uzamuka ukanamanuka, ariko reka nkubwire ngo komeza wizere Imana ntuyiveho, biraza kugenda neza cyane. Nitwa Iva Eritiye. Inkuru nkuzaniye ni inkuru y'umuhanzi akaba n'umunyamakuru Yago Pondati. Uyu mutipe yongeye kugaruka nanone mu nkuru yo guhemukira undi mukobwa. Ibintu bikomeje kugorana, ibintu bikomeje kujya irudubi ku muhanzi Yago Pondati. Hongeye kujya hanze amajwi. Ni ukuri hari ukuntu nyine umuntu avuga ibintu cyangwa yiregura ku bintu bimwe na bimwe, ariko mosherami, iyo hagiye hanze amajwi yawe, ijwi ryumvikana ko ari wowe bwite, kugira ngo ubicike cyangwa ubikwepe ntabwo biba byoroshye. Kugira ngo ubyihakane aba ari ibindi. Kuri uyu wa gatanu nibwo hagiye hanze amajwi y'umunyamakuru akaba n'umuhanzi Yago Pondati, arimo kubwira amagambo akakaye umukobwa witwa Dabiju. Uyu Dabiju yahoze ari inshuti ya Yago byo ku rwego udashobora kwiyumvisha. Amakuru mfite nuko banakundanyeho imyaka 2, sheri shushu. Uyu mukobwa yari umwe mu baterankunga b'imena ba Yago, kuko mu ndirimbo za Yago zose amaze gushyira hanze bivugwa ko 4 muri zo uyu mukobwa ariwe wazimufashije kuzikora, yaba audio na video. N'ikimenyimenyi, imwe muri izo ndirimbo yitwa Swing, amashusho yayo uyu mukobwa niwe uyigaragaramo. Ni umwe mu bakobwa ku mbuga nkoranyambaga biragoye ko waba ukoresha Instagram ukaba utazi uyu mukobwa, kubera imiterere ye iri mu bivugisha abantu benshi cyane. Uyu mukobwa rero yahoze ari somambike wa Yago Pondati, yahoze ari umukunzi wa Yago Pondati, yahoze ari umuterankunga wa Yago Pondati, yahoze ari umufasha wa Yago Pondati. Ariko kuri iyi nshuro ibintu byaje guhinduka mu by'ukuri, bihita bifata indi ntera, bijya no ku rundi rwego, ku buryo n'abantu bari kubyumva bari gutinda kubyemera, bakabanza kuvuga ati no, ntabwo byashoboka, ibi bintu ni prank. Ariko mu by'ukuri byaba prank bitaba prank, mosherami, aya majwi ngiye kukumvisha nawe nuyumva uraza kujajinga nk'umuntu uzi ubwenge, umbwire ngo iyo prank ni prank cyangwa si prank. Aho hasi muri comment ntugende utagize icyo uvuga, hanyuma wibuke gukora subscribe, like, comment na share, ubundi twimanukire. Twagiye mbere yuko nkubwira icyo aba bantu bapfuye n'intandaro y'ibi byose, reka mbanze nkumvishe aya majwi ya Yago Pondati ari kubwira uyu mukobwa ibintu bikomeye cyane, bikakaye cyane, ari kumubwira ati wowe ubwambure bwawe ndaje mbushyire ku karubanda. Bivuze iki? Bivuze ko yafashe amashusho ye barimo gukora nyine jigi. Banza wumva aya majwi. Iya rero, iyo umuntu akumenyereye we ntumumenyere cyangwa ngo nta mufite amakuru, akwita imbwa. Kuri ino nshuro rero narakuretse Biju, narakuretse big time, narakuretse ubugoryi bwawe ndabutorera, amapi yawe ndayarya, ndakureka unyica nabi man, ndakureka wandaya uramenyera, ndakureka wabici wowe uramenyera, ndakureka mbigusubiriremo. Urumva? Ariko kuri ino nshuro ayo mabyi wizanishwa ngo screenshot ngibiki ngo sijuyi ngo amavideo, ndakwica ndakubabaza. Kuri ino shuri ugiye kumenya none wagwana
ugiye kumenya uwo ndiwe neza kubera ubwo bugoryi bwawe n'amabyi byawe byo gushaka kumenyera. Arakuretse nyina ku mutwe, urugendo nyina ku mutwe unzanaho amabyi, ndakureka ariko nanjye mfite ibyo nashyira hariya. So for now you're going to deal with your fucking bullshit asshole. Urabyumva? Ugiye kudiringa n'ubwambure bwawe, ugiye kudiringa n'ubwo bwambure bwawe. You understand? I'm telling you. Ntugire ngo kuri no shuri uramenyera ngo nkureke. Ibyo bitsinganyi wagiye ngo guhereza ama video ngo ibiki ngo gira ikintu gito gusa usohora hanze kinsembure nkwereke. Urebe kubaho. Urasigara udiringa n'ubwambure bwawe, wowe urasigara udiringa n'ubwambure bwawe. Ubwo buhemu urimo kuvuga, ubuhemu bwawe noneho ubwo nibwo bugiye kumenyekana. Abana b'abakobwa biri gucuruza ibyo bifungo byose wagiyemo n'ibyo wazize byose wowe urabizi. Ibyo biri gukora abana bari Nigeria basaze kubera wowe ibyo byose urabizi. None kuri no shuro case zawe zigiye kuvayo. Kuri no shuro ugiye kudiringa n'ikintu utazi. Case zawe zose zigiye kuvayo. Case zawe zose zirabyuka. Ibyo urimo n'ubugoryi sana ndakumena umutwe abo bana urimo izo njiji ibyo bigoryi uri kumwe nabyo dore ko nawe urinjije. Murabigenderamo mwese. Wabyiyumviye, wabyumvise, nawe uri umuntu mukuru uraza kujajinga aho hasi muri comment. Nyaboneka ntugende utagize ikintu aho hashyira. Twagiye, reka nkuvire imuzi rero ibi bintu ukuntu byatangiye. Ni ibintu byatangiye kera cyane, hashize igihe. Ntabwo nzi igihe aba bombi bamenyaniye, nta nubwo ari na ngombwa ko nyimenya, gusa ahubwo turagendera ku makuru yagiye hanze. Iyo inkuru yamaze kujya hanze nyine iba yagiye hanze, ntabwo ari twe tuba twayishyize hanze ngo n'iki. Yago na Dabiju ubusanzwe ni abashuti, baranakundanyeho bagacishijeho rwose mu myaka 2 ishize. Aba bombi ikintu cya mbere bapfa ni amafaranga. Uti byagenze gute? Muribuka mu bihe byashize hari igihe Yago yagize ikibazo cyo arwarira i Burundi. Bivugwa ko bamuroze n'ibiki, havuga ibintu byinshi bigiye bitandukanye. Uyu mukobwa niwe wamurwaje, yavuye mu byo yari arimo ajya kumwitaho, kumurwaza. Urumva nawe kurwaza umuntu ukuntu biba bimeze, ntabwo biba byoroshye. Ikirenzeho ibyakenerwaga byose uyu mukobwa niwe wabyishyuraga. Ni ukuvuga fagitire zose, ibyo akeneye kurya, kunywa, byose uyu mukobwa niwe wabyishyuraga, kubera ko muri icyo gihe bari bameranye neza, ari sheri shushu. Ku ikofi y'uyu mukobwa, hanyuma muribuka igihe Yago yigeze kujya muri Nigeria kujya gukorerayo, bivuga ko yaragiye gukorerayo indirimbo. Yego, yaragiye muri deal z'ubuhanzi n'ibiki. Ebana niyo minsi byari bishyushye cyane, ari gukora kuri album ye. Ebana sohora indirimbo nyinshi cyane, ubutitsa adutamo. Uyu mukobwa bivugwa ko ari we wajyanye Yago muri Nigeria, kuva ku itike y'indege yamukuye i Kigali kugeza ku itike y'indege yongeye kumugarura i Kigali. Byari ku ikofi y'uyu mukobwa. Kubabwira amakuru yagiye hanze, urumva hoteli, resitora, abo yaciringanaga nabo, abo yahuraga nabo, abo yamenyanaga nabo muri Nigeria, byose byabaga bigizwemo uruhare n'uyu Dabiju ku ikofi. Nimvuga uruhare ntimwumve ibindi, mwumve ko ari uruhare ku bijyanye n'ifaranga. Byari biri kuri uyu mukobwa, niwe wagendaga abikurikirana byose. Hanyuma urumva yaramuherezaga, ariko bumvikana ko agomba kugira gute kuzamwishyura. Ntabwo byabaga ari kumuhereza for free, byabaga ari ukumusapotinga, ariko azagera igihe akayamusubiza. Nyuma rero ikintu cyaje gutuma ibi bintu bigera kuri uru rwego
nuko uyu mukobwa ubwo ibyo ni bikeya, ubwo ibyo nibyo mvuze wenda bikuru, ariko hari n'izindi expense ngo uyu mukobwa yagiye ashyira kuri Yago, harimo ngo kumufasha kwimuka, harimo n'utundi twinshi cyane tugiye dutandukanye. Nk'abantu bakundana of course urumva ntago, kuko muri iki gihe barakundanaga, bari sheri ishushu, bari sheri ishushu, n'utundi turumva umuntu mukundana ntago utu expense umutakazo tubari twinshi. Rero igihe cyarageze, umukobwa aravuga ati nkeneye amafaranga yanjye, ndashaka ko umpa amafaranga yanjye. Umusore aramubwira ati rero nta mafaranga mfite. Naho ngaho ikibazo cyavuye. Bivugwa ko uyu mukobwa yishyuza Yago amafaranga agera kuri miliyoni 20 z'amanyarwanda. Aha, miliyoni 20 z'amanyarwanda niyo fagitire bivuga ko Dabiju yishyuza Yago Pondati. Rero ngo byageze aho kwishyuzwa, ibintu biba bihinduye isura. Bihinduye isura niho haje kuvamo kohererezwa iyo voice note mwumvise, ayo magambo mwumvise Yago yoherereje uwo mukobwa. Aya majwi nayo Yago yari yoherereje uwo Dabiju, ari kumubwira ati uzibeshye, wibeshye usohore n'ikintu na kimwe, ndakwereka uraza kudiringa n'ubwambure bwawe, uraza kudiringa n'iki n'ubwambure bwawe. Byumviye ko muri aya majwi Yago yemera avuga ati nariya mabyi yawe, nariya mabyi yawe, nakoze ibiki n'ibiki, ariko wibeshye uraza kubibona. Ngayo nguko. Dabiju we avuga ko afite ibihamya byose, ibihamya byose arabifite, wavuga ko abifite by'uko yishyuza uyu mutipe. Umutipe rero nawe akamubwira ati ibyo bintu wiratana ngo ufite ngo screenshoting ibiki n'ibiki, n'abo bantu ngo ushaka kubyoherereza, wibeshye ukora ikosa ryo kubyoherereza gatoya, unsembure gusa gato, ndahita nkwereka urisanga uri kudiringa n'ubwambure bwawe. Hanyuma impamvu rero hazamo ngo ibi bintu by'ubwambure, aba bombi urumva abantu barakundanaga, bari sheri ishushu. Jigiji urumva barayikoraga, barabikurikiranaga n'iki, ariko muri uko kubikurikirana hari ukuntu ngo umutipe nyine yabaga yashyizeho agakamera ku ruhande kwaje, agatsimbya ahantu, ku buryo nyine ibintu byose araba ari kubifata neza cyane. Hanyuma niho hajeho ibi byo kumubwira ati wibeshye urisanga uri kudiringa n'ubwambure bwawe. Hako mosherami, Kigali imihanda ntago yoroshye. Kigali iyi mihanda ntabwo yoroshye, ururwo noneho ntabwo tuzi uko ruzarangira. Ubu iyi ni indi seri dutangiye ya Yago Pondati, iyi ni indi seri itangiye, ntabwo turamenya uko izarangira. Uyu mukobwa nawe kugira ngo wenda kwereke ko ari seriye, yahise avuga ati okay, reka njye mpere noneho kuri iyi voice note kugira ngo wumve ko nta mikino mfite, ayanjye ndayashaka. Abataye hanze voice note. Guruvi voice note ni intandaro yo gusembura Pondati. Ubwo noneho tugiye gutegereza noneho Pondati nawe arata hanze ibiki, biraza kugenda gute, finally birarangira gute. Icyo kintu dutegereje. Nyuma yuko rero aya majwi asohotse, Yago nawe yahise ajya kuri Instagram, ngira ngo abamukurikira kuri Instagram
mwagiye mubibona, yahise ajya kuri Instagram ateguza abamukurikira kuri Instagram, arababwira ati Instagram live Sunday 4 PM Kigali time, ku cyumweru ku isaha ya saa 10 z'umugoroba. Yateguje abakunzi be ko agomba gukora Instagram live, azaba ari live kuri Instagram. Yakomeje agira ati igihe cyo kuvuga ukuri kirageze. Izina Yago ntabwo ari iryo zina riryoshye mu kurisebya. Muhame hamwe ukuri kuvugwe. Imitego mwateze yose nimwe yashibukanye. Ku cyumweru ku isaha ya saa 10 rwose muzabe muri live kuri Yago, kuri Instagram ya Yago, twumve nawe icyo ari buze kudutamo. Iyi seri ndayibatuye yo none abantu barakundanye sherishushu hano ko hazaba gushyara. Yego, aya magambo Yago yaherekeresheje indi post igira iti True Story Music Soon. Ati inyenyeri yanjye izaka nubwo wangize inzanga, hamwe n'Imana yonyine itabangikanywa, nzi neza ko muzatsindwa mwebwe mwese mwishyize hamwe ngo muhagarike izina Yago. No, shyize entre parenthèse ati no, biciye mu zihe nzira? Imana niyo mwungeri wanjye sinzakena. Yago nuko yanditse kuri Instagram, nubwo butumwa nawe yanyujije kuri Instagram. Ubwo igitegerejwe ni ukureba uko iyi seri izarangira, ariko natwe niyo mpamvu turi hano today 250. Wowe ntugende udakoze subscribe, ubundi tuzagukurikiranira byose, tujye tubikugezaho 5 kuri 5. Ngayo nguko, jya muri comment nawe utubwire ibi bintu urabibona ute, urabyumva ute? Yago Pondat nanone n'umukobwa. Ngayo nguko nubagirwa gukora subscribe. Channel ni today 250. Ngiye nitwa Iva Eritien.